Bakunzi b'inzira y'umusanda bashuje muherereye hose, mumajije kubona ko ahangaha bita Emile amajije kuba yahura na Anita. Ese noneho bigiye kuba byene gute? Kanga Anita wari uzi yuko Emile yapfuye, kutumajije kubona ko bamajije kuba bahura ino ahangaha, noneho ibintu bigiye kuba byagenda gute? Kangaha ibintu bigiye kuba byajya noneho kanga bita Anita wari wihebye, Anita wari ufite agahinda gakomeye cyane, Anita yaratangiye kwiheba yumva yuko ashobora no kuba yakwihera. Tumajije kubona ko amajije kuba yakwihura na Emile. Ese noneho bigiye kuba byagenda gute? Kangaha ibinyoma bya Nyirantambara ndetse na Rugemwa byose bipfuye ubusa. Ibinyoma Fabiola yaje kuba yabeshya Anita amubwira yuko Emile yavuye, ko navuga yuko byose bibaye imfabusa. Noneho ahangaha ibintu bigiye kuba byagenda bite? Noneho kangaha ibintu bigiye kuba byajya? Mbere yuko dukomeza rero, ndagira ngo ujye muri comment ugire ijambo rimwe ubwira Emile ndetse na Anita kugira ngo bakomeze kuba bakundana kandi bakomeze kwizerana cyane kugira ngo batazatandukana. Ese nawe wishimiye yuko urukundo rwabo bakomeza kuba rwajya mbere? Nawe jya muri comment tubwire. Nutabasha kujya muri comment ngo ugire ikintu wandikamo, ujye muri comment kubitemo amemoji umutima, utwereke yuko nawe ukunda ino filime ziri umusaraba kandi uyikunda cyane kandi uyikurikirana umunsi ku munsi, kuko ndabizi yuko ari benshi muyikunda kandi ndabizi yuko ari benshi mwasigaranye amatsiko ndetse mwanasigaranye ubwo mwibaza nimba koko ahangaho bita Emile ari bwase kuba yasohoka ahangaha kwa Rugemwe amahoro. Byose ngiye kubona kubwira kandi ngiye kubona kumura amatsiko, ndetse ngiye kubona kubwira ikintu kigiye kuba cyaba ahangaha kwa Rugemwe. Ngiye kubona kubwira ikintu kigiye kuba cyatunga Rugemwe ndetse kigatera ubwoba Nyantambara ndetse na Fabiola. Ugiye kuba wabona ko noneho ahangaha hariho ibintu bigiye kuba byajya, kandi ngiye kubona kubwira ibintu bigiye kuba byaba kuri Are, dore ko navugiye ko ahangaha Emile ndetse na Kamayadi bagiye gutangira kuza kwihora ahangaha kwa Rugemwe kandi bagiye guha Are isomo, bagiye kuba baha Are ikigwa. Ese noneho bigiye kuba byagenda bite? Noneho kangaha ibintu bigiye kuba byagenda? Noneho ahangaha ko ibintu bigiye kuba byahindura ese, dore ko ari byo bishimwe mutegereje kandi ari byo bishimwe mufite amatsiko gusa. Najya ko noneho ahangaha ibyo mwari mwibaza byose, ibyo mwifuza byose, mwifuza yuko Rugemwe yajya mugeza ndetse na Nyantambara, ndagira ngo manze nkubaze mbere yuko dukomeza: ese ubaye uri umucamanza, ubaye ari wowe uri guca urubanza rwa Rugemwa ndetse na Nyirantambara, uri guca urubanza rwabo, urumva Rugemwa ndetse na Nyirantambara ndetse na Fabiola bakwiye kuba bahabwa igihano cy'imyaka ingahe? Ese igihano cya burundu baragikwiye? Jya muri comment nawe tubwire kugira ngo tubone yuko nawe wifuza yuko Rugemwa ibye byose byarangira kandi wifuza yuko Rugemwa yagezwa imbere y'ubutabera undi agahanirwa ibyaha byose yakoze, kuko mubona yuko Rugemwa nta keza ke kandi mubona yuko Rugemwa ari umugome mubi cyane. Ese noneho bizagenda bite? Rugemwa ibye bizagenda gute? Rugemwa ibye bizarangira gute? Dore ko twamaze no kubona yuko ahangaha uwo bita Isimbi mu buzima bubi cyane, uwo bita Isimbi ubuzima atigeze abaho na rimwe. Ese Isimbi ubuzima azabasha kuba yabumenyera? Isimbi ubuzima abayemo azabasha kuba yabumenyera, ubundi abashe kuba yagomeza kurera umwana? Imboneraho no gushimira ababyeyi. Ababyeyi murabona agaciro gakomeye cyane, kuko ndi kugenda bibona muri ino filime, kuko ndi kubona yuko ababyeyi muri abantu b'ingenzi mu buzima bwacu ndetse muri n'ababyeyi beza cyane, turabakunda cyane. Twikomereje, mwamajije kubona ko ahangaha uwo bita Isimbi ibintu bitoroshye. Mwamajije kubona ko ahangaha Isimbi agiye kubaho mu buzima butangaje, agiye kubaho mu buzima atigeze abaho. Ese ubu buzima Isimbi ahisemo kuba yabamo buzakunda? Ese Isimbi azemera kuba yatanga umwana we, cyangwa Isimbi agiye kwemera abe muri ubu buzima bwo kujya guhingira abaturage ndetse no kumesa imyenda yabo kugira ngo arebe ikintu cyatunga umwana we? Urumva ko ari ibintu bitoroshye cyane kandi urumva yuko ari urugamba rukomeye cyane ahangaha Isimbi agiye kuba yagwana. Mwumva ko noneho ahangaha rero tugiye kuba twabonamo ibintu byinshi muri ino filime kandi tugiye kuba twabona yuko ibintu bigiye kuba byaryoye. Ese Isimbi azabasha kuba yababarira Cyusa ndetse n'umuryango wo kwa Cyusa? Dore ko navuga ko umuryango wo kwa Cyusa ibi byose ari bo babiteye, ibi byose byo kugira ngo Isimbi yirukanwe byose ari bo babikoze, kubera ko nibo batumye bazanye amafaranga, batangira kubwira Rukemwa yuko nibaramuka bafashe umwuzukuru wabo bakamujyana bari bwasigere Rugemwa ndetse na Nyantambara amafaranga. Kandi murabizi neza ko murabizi ukuntu Nyirantambara ndetse na Rugemwa bakunda amafaranga cyane, wagira ngo sinzi ikintu cyabaroze kugira ngo bakunde amafaranga. Ngira ngo ubone ukuntu bakunda amafaranga no kurusha ubuzima bw'umwana wabo ndetse no kurusha n'ikindi kintu cyose, ariko bakunda amafaranga hagati yabo. Ngira ngo nawe ugenda ubibona ko ibintu byinshi bapfa ari amafaranga. Ese noneho bizagenda gute? Kangaha ibintu muri kubona ko bitoroshye, ko muri kubona ko ibintu biri kugenda bigaragaramo ari ibintu bidasanzwe kandi muri kugenda mutungurwa cyane n'udushya turi kugenda tugaragara muri ino filime Inzira y'Umusaraba. Ese urukundo rwa Emile ndetse na Anita ruzakunda? Urukundo rwa Emile ndetse na Anita ruzagenda rute? Ese ko twamaze no kubona ko ahangaha bita Are yatangiye kuba yaza gutera ubwoba kwa Kamarade, yatangiye kuba yaza gutera ubwoba kwa Kamarade, ndetse yabwiye Kamarade ati nimba Emile atari yagenda igikurikiraho arakize. Gusa nagira ngo ko ahangaha bita Are ibyo nawe bigiye kuba byajya ku murongo kandi hari ibyo ari kwigira byose. Ahangaha navuga ko Kamarade ndetse na Emile bagiye kuba bamuha isomo ndetse bagiye kuba bamwereka yuko nta muntu ubakinisha. Ngira ngo ugiye kubabona ko ahangaha bita Emile ndetse na Kamarade bagiye kuba bafata Are, ubundi bamushimuta, ubundi nawe bamwereke yuko nta bintu by'imikino kandi bamwereke yuko yakinishije abantu badakinishwa. Ese noneho bizagenda gute, ko twavuga ko ahangaha wita Emile agiye gutangira gukora operation yo kuba yaza gutabara Anita, agiye kuba yatangira uburyo ashakamo, uburyo ashaka ahantu azaca kugira ngo azabashe kuba yatabara Anita? Ese imipango ya Emile agiye kuba yapanga izamuye, imipango ya Emile yo kuba yatabara Anita ubundi bakajya kwibanira ahantu kure cyane bizakunda? Ese nawe ushyigikiye yuko Emile ndetse na Anita bibanira, bajya kubana bakigira ahantu kure cyane, ku buryo Nyirantambara ndetse na Cyangwa batazongera kuba babatisha umutwe cyane, yuko navuga kanga Nyirantambara ndetse na Fabiola nabo bigiye kurangira bagiye muri gereza, ndetse bigiye kurangira ahangaha bari? bari kwicuza bikomeye cyane, dore ko navuga ko bigiye kurangira uwo bita Fabiola agiye muri gereza ndetse n'ikimuga. Ese noneho bizagenda gute? Nawe urabyishimiye yuko Nyirantambara ndetse n'Urugemwe bazajya muri gereza? Nawe biragushimishije yuko bazajya muri gereza ubundi bagwanirwa ibyaha byose bakoze? Nimba ariko ko bigushimishije, jya muri comment tubwire ukuntu bigushimishije, ndetse ubashe no kuba watubwira imyaka wakatira Rugemwe ndetse na Nyirantambara. Ese habaye hari igihano cy'urupfu, urumva Rugemwa akwiye kuba yahabwa igihano cy'urupfu? Kuko muri kuva kanga Rugemwa ibintu byo kwica ari ibintu bimurimo cyane, ndetse no kwica n'ubugome byose ari ibintu bye. Ese noneho bizagenda gute? Twamaze kubona kangaha Rugemwa yatangiye kuba yagira ubwoba, kandi twamaze kubona ko ahangaha uno mwavoka wa Rugemwa yaje kumubwira ati: "Ugomba kuba wajya mu rukiko ufite confidence, ugomba kuba wajya mu rukiko werekana yuko ibintu uri kuvuga ari ukuri, utari kubeshya." Ese noneho bizagenda gute? Kangaha uno mwavoka Rugemwa yizeye ko uno mwavoka azamuburana. Gusa twamaze kubona ko ahangaha Emile ndetse na Kamarade bamaze kuba bapanga ko uno mwavoka ari buzashyira Rugemwa hasi, uno mwavoka ugiye kubabona na Rugemwa, ngira murabizi yuko ari umugore wa Kamarade. Ese noneho bizagenda bite? Bizarangira gute? Kangaha ibintu bigiye kuba byajya mwamaze no kubona kanga mama Iribagiza nawe mu gahinda gakomeye cyane. Mama Iribagiza akomeje kuvuga ati: "Sinzigera njya mu rukiko, sinzajya kubana na Rugemu no mwana we Bruno akiri ahangaha." Ese bizagenda bite? Kangaha mama Iribagiza akomeje kwanga Bruno, akomeje kwanga umwana, avuga ati: "Iyo mubonye mba mbona ari amaraso ya Rugemwa, mbabona ari Rugemwa uri kungera impande, kuko amaraso ya Rugemwa amutemberamo umubiri wose." Ese noneho bizagenda bite? Kanga navuge ko mama Iribagiza kubera ibintu yahuye nabyo, yahuye n'ihungabana rikomeye cyane, ku buryo asigaye abona umwana we yabyaranye na Rugemwa akabona ari Rugemwa uri kumugenda imbere, ku buryo asigaye abona Bruno yamufata akamwica. Ese noneho bizagenda bite? Ese urumva ari inama wagira mama Iribagiza kugira mama Iribagiza arusheho kuba yagomeza kwiyakira ndetse agakunda umwana we, cyane yuko umwana yabyaranye na Rugemwa, navuga ko uno mwana nta cyaha na kimwe afite, navuga yuko uno mwana nta kintu na kimwe azi, ubwo amakosa yose ari aya Rugemwa? Ese nawe urumva mama Iribagiza akwiye kuba yaguma kwanga uno mwana we Bruno? Nawe ndagira ngo ujye muri comment ugire inama umugira kugira ngo ibintu birusheho kuba byajya kandi ibintu birusheho kuba byagenda neza muri ino filime Inzira y'Umusaraba. Zo filime nyarwanda, nyuma yo kubategura filime zagiye zica ibintu hano mu Rwanda, Ganzi Ganza TV ikuzaniye nanone filime y'akataraboneka yitwa The Pain of Love. Ni filime ivuga ku mukobwa witwa Daniela ubana na mukase ndetse na papa we. None Daniela afashe mukase aca inyuma papa we. Ma, ni ibiciro. Ma, buri wese abona mu cyumba cya papa. None ko Daniela bamukanze yuko niyibeshya akabibwira papa we bazamwica, ndetse na papa bakamwica. Nzamuyeho mwica kandi umurambo we nzawutwika. Ku rundi ruhande, Gael ni umusore w'umukene ukundana na Daniela, ariko mukase ntamushaka, arashaka gutesha umutwe Daniela kugira ngo akomeze abike ibanga rye. Iki? Ariko imbobo zirakina. Utwaye neza, umutima wawe yarawutwaye, umva. Ese ko bagonze boyfriend we Gael, Daniel arabyihanganira? Ese papa Gael anamenye yuko umugore we amuca inyuma kuri Romeo, bizagenda bite? Uyu mugambi wa Romeo ndetse na mukase wa Gael wo uzakunda? Ntucikwe n'iyi filime iri guca kuri YouTube channel yacu nk'ibisanzwe yitwa Ganzi Ganze TV. Manuka muri comment, twayipininze, ni comment ya mbere, uyikirikeho urahita ugera kuri YouTube channel yacu, ukore subscribe ubundi uryoherwe. Ugenda wibaza ibigiye kuba byakurikiyeho byose. Gusa ngiye kuba nakumura amatsiko kandi ngiye kuba nakubwira ibigiye kuba byakurikiyeho byose muri ino filime Inzira y'Umusaraba. Niba ugeze aha ngaha bwa mbere, nyaboneka ukaba ukanda subscribe, gerageza ube mu wa mbere kugira ngo ibintu bijye birushaho kuryoha kandi bijye birushaho kuba byakugeraho ku gihe, kubera ko aha ngaha ndabizi yuko ariho muzajya mukurikirana ibintu byinshi kandi mugiye kujya mubona byinshi byiza, kandi mugiye kujya mukurikirana ibijyanye n'Inzira y'Umusaraba, dore ko ngiye no kuba nabageza ino filime Inzira y'Umusaraba ikinirwa, ubundi tukareba ukuntu biba byifashe, ndetse tukagira na bamwe mu bakinnyi bakina ino filime Inzira y'Umusaraba tubasha kuba twaganira nabo. Ese noneho bizagenda gute? Kanga bita Emile amaze kuba yaza kongera guhura na Anita, ndetse anamusigiye telefone akamubwira yuko bazajya bayivuganiraho. Noneho ahangaha ko ibintu bigiye kuba byajya, noneho kanga aho bita Are nabimenya ari bwaze kuba yakurikira, noneho ari bwaze kuba yabigenza gute? Ese noneho Emile aramutse afatiwe ahangaha byagenda gute? Kanga aho bita Emile ubuzima bwe bwaba bugiye mu kangaratete, kandi urabizi yuko nyina Ntambara ndetse na Rujyamwa nta bintu by'imikino, ndetse na Fabiola baba babufashe Emile bakamufatira ngo urumva ko nta kindi kintu ari usibye kuba bamwica. Ese noneho. Noneho bigiye kuba byagenda bite? Niba yuzuye yuko Imana iri bwaze kuba yarinda Emile akaza kuba yavanga kwa Rugengo ndetse akagenda amahoro, jya muri comment wandikemo amen amen, twereke yuko nawe ubyizeye kandi wizeye yuko ibintu byose bizagenda neza, ndetse ibyo Rugengo ndetse na Nyantambara byose ndetse na Are byose bakora, ndetse imipango yose bapanga, ndetse no kuba bakwivugana Emile, ibyo bakora byose n'ubundi bizarangira bibaye imfabusa, kuko icyo Imana yateranyije nta n'umwe wabasha kuba wagitandukanya. Nimba nawe koko ari kubyizera, nyaboneka ndagira ngo ujye muri comment ukubitemo amena, wandikemo amena. Nutabasha kwandikamo amena, nakubwiye ati wandikemo ama emoji y'umutima kugira ngo twereke ko nawe ukunda ino filimi nzira umusaba kandi gusigira inyigisho ikomeye cyane, ko muri kubona ko ahangaha ibintu bikomeje kuba byaryoha, kandi muri kubona ko ahangaha ibintu bigiye kuba byarushaho kuba byaba uburyohe gusa. Ese noneho bigiye kuba byagenda uko twabonye ko ahangaha bita Are yabashije kuba yajya kubwira Kamada ati nimba Emile atari yagenda, igikurikiraho arakizi. Ese noneho ahangaha aragiye kuba yakora iki? Kanga navuye ko Are akomeje kuba yazonga Emile, ndetse Kamada navuga ko ahangaha bita Are akomeje kuba yarengera cyane, ndetse akomeje kuba yakora amakosa akomeye cyane yo kuba yakwinjirira umuryango wo kwa Kamarade agakabya cyane. Ese noneho bigiye kuba byagenda gute, ko navuga ko ahangaha bita Emile ndetse na Kamarade bagiye kuba baca agasuzuguro gakomeye cyane, bagiye kuba baca agasuzuguro ka Are, bagiye kuba bamwereka yuko nta bintu by'imikino, kandi bagiye kumwereka yuko ibyo ari kwigira byose n'ubundi bashatse bamushyira hasi, dore ko navuga ko ahangaha bita Emile ndetse na Kamarade bagiye kuba bashimuta Are. Ese urumva noneho bigiye kuba byagenda gute? Noneho kangahe ibintu bigiye kuryoha? Noneho kangahe bita Are nawe ibyo bigiye kuba byarya ahantu habi cyane, ko ari ibyo ari kwigira byose ibyo bigiye kuba byarangira. Noneho kangahe ibintu bigiye kuba byajya ko mugiye kuba mwabona ko ahangaha bita Emile ndetse na Kamarade bagiye kuba bajya gushimuta Are. Ese noneho ari bwaze kuba yabyitwaramo gute? Ari bwaze kuba yakora iki kangaha? Ari yakoze ikosa rikomeye cyane ryo kuba yarengera, yakoze ikosa rikomeye cyane ryo kuba yavogera umuryango wo kwa Kamarade ndetse na Emile. Ngira ngo ubonye ko yaje kuba yatera ubwoba Emile, akamubwira ko natereka itazabasha kuba yamwica. Ese noneho bizagenda gute? Kangahe ibintu bigiye kuba byajya? Noneho kangahe ibintu bigiye kuba byahindura isura muri ino filime izi n'umusaza, dore ko navuga ko na Rugemwa nawe ibyo bigiye kuba byamenyekana, kandi Rugemwa nawe polisi igiye kuba yamugeraho igitaraganya, polisi igiye kuba yaza kumwitwara. Ngira ngo mubonye ko ahangaha Rugemwa ari inshuro nyinshi bamuhamagaje kuri polisi, gusa Rugemwa akanga kuba yagenda. Gusa navuga ko noneho ahangaha polisi igiye kuba yaza kwitwarara Rugemwa. Ese noneho Rugemwa bwaze kuba yakora iki? Rugemwa bwaze kuba yahungira Rugemwa, ko ibyo bigiye kuba byaragira? Ngira ngo mubonye ko ahangaha uno mumama, ngira ngo wabonye ko ahangaha umugore wa Kamarade yaje kuba yabwira Rugemwa ngo ugomba kuba wakwitaba urukiko, kandi niwitaba uzagerageza uvuge nk'aho ibintu biri kuvuga koko ubihagazeho, kandi uzavuge nk'aho ibintu biri kuvuga byose ari ukuri. Ese noneho bizagenda gute? Ko navuga yuko ahangaha Rugemwa ibyo ari kwigira byose atazi yuko uno mugore yafashe nk'umuntu uzamuburana, ntago azi yuko ari we ushaka kuba yamushyira hasi, ntago azi yuko ari umugore wa Kamarade. Ese noneho bizagenda gute umunsi Nyantambara yamenye yuko uno mugore washatse kuba yababuranira ari umugore wa Kamarade? Noneho kangaha ibintu bigiye gutyo? Noneho kangaha ibintu bigiye kuba byashyura? Noneho kangaha mugiye kuba mwana ko ino filime igiye kuba yagana ku musozi? Ndabizi ko ari byo benshi mwifuza, kandi ndabizi ko ari byo benshi mufitiye amatsiko. Gusa ndabizi yuko mugiye kuba mwasobanukirwa, kandi mugiye kuba mwashira amatsiko kuri byinshi muri kubaza kuri ino filime izira umusakuza nyabwiho. Angaha ibintu bigiye kuba byaba bombo kratinade, ndetse ibintu bigiye kuba byahindura isura. Ese nawe urishimye? Nawe wishimiye yuko Rugemwa yafungwa? Wishimiye yuko Rugemwa yajyanwa muri gereza? Ese wowe ubaye uri umucamanza, urumva ari ikihe gihano Rugemwa akwiye kuba yahabwa? Urumva ko noneho ahangaha hariho ibintu bigiye kuba byaryohera. Ndagira ngo ujye muri comments, nyaboneka wandikemo igihano wumva waha Rugemwa ubaye uri umucamanza. Ese urumva Rugemwa akwiye kuba yahanirwa imyaka? Urumva Rugemwa akwiye kuba yafungwa imyaka ingahe? Ese akwiye igihano cya burundu cyangwa akwiye kuba yafungwa imyaka myinshi? Jya muri comments tubwire imyaka wumva wakatira Rugemwa ubaye ari wowe mucamanza, kugira ngo ibintu birusheho kuba byaryoha, kandi birusheho kuba byahindura ibintu, birusheho kuba byaryoha, kandi ibintu birusheho kuba byagera aho mwifuza cyane, gukora bizi yuko ari byo benshi mwifuza, kandi mwifuza kugira ngo Rugemwa ndetse na Nyantama ndetse na Fabiola babashe kuba bahanirwa ibyaha byose bakoze, cyane yuko mama Iribagiza yasabye umuhungu we ati uzambabarire, uzakora uko ushoboye Rugemwa azahanirwe ibyaha byose yakoze, kandi uzakora uko ushoboye Rugemwa agezwe imbere y'ubutabera. Ese none Rugemwa azabasha kuba yakwiregura gute, ko Rugemwa atazi yuko uno mwavuka ugiye kuba yamurana, ntago azi yuko uno mwavuka ugiye kuba yamurana, ntago azi yuko ari we ahubwo ushaka kuba yamushyira hasi? Urumva ko noneho ahangaha hariho ibintu bigiye kuba byayora, numva ko ahangaha hariho ibintu bigiye kuba byahindurira isura n'Urugemwa agiye kuba yagira mu rukiko, ubundi agatungurwa cyane cyane yuko twamaze kumva yuko ahangaha bita Emile ndetse na Kamarade bamaze kuba basaba uno mugore ati uzadufashe Rugemwa nagera mu rukiko azahita akatirwa, azahita afungwa. Ese noneho bizagenda gute? Rugemwa azabasha kuba yacika? Rugemwa azabasha kuba yabigenza gute, ko navuge ko ahangaha Rugemwa ibimenyetso bihari ari byinshi cyane, ndetse ibimenyetso bihari byo kuba byashinja Rugemwa kugira ngo abashe kuba yajyanwa muri gereza akarebye cyane yuko twamaze no kubona ko ahangaha papa Emile yamaze kuba yavuga ati. Mfite ibimenyetso, ndetse mfite ibimenyetso byinshi cyane bishobora kuba byashinja Rugema, kandi nanjye ubwanjye ndahari, nshobora kuba najya mu rukiko ubundi nkavuga ibyabaye byose, ndetse nkaba n'umutangabuhamya. Ese noneho bizagenda gutanga ibintu uko bigiye kuba byaryoha, ko twamaze no kubona ko ngaho bita Fabien ndetse na Nyantambara nabo ubwoba bwababanye, ubwoba bwababanye bwinshi. Ese noneho bazabikoraho iki? Noneho bazabigenza gute? Kanga navuga yuko n'ubita Are nawe azabahaga amakuru, navuga yuko n'ubita Are nawe nta bintu by'imikino cyane, ko twamaze kumva yuko Are yavuze ati: "No kugira ngo mbure Anita, no kugira ngo Anita mubure, nzasiga mbishe mwese, ndetse nice n'umuryango wose wo kwa nyina, wo kwa Anita." Mwumva ko noneho ahangaha ubita Are nta gahunda afite yo kuba yabura Anita, gusa turabizi neza yuko ahangaha kugira ngo azatsindire Anita ari ibintu bikomeye cyane cyane, yuko twamaze kubona yuko ahangaha ubita Anita yanga Are cyane, ndetse amwanga urunuka. Twamaze no kubona ko ahangaha ubita Anita yabonye abona ari nk'ikibwa, yatangira kuvuga ati: "Uyu mugabo w'imbwa nta kintu yamarira umugabo, nta kintu kizima kimuriho." Ese noneho bizagenda gute? Kanga bita arakomeje kuba yareta amafaranga, ko navuga yuko ibyo bigiye kuba byarangira, ko navuga yuko ibyo bigiye kuba byajya ku karubanda, ndetse ibyo ari kwigira byose, ibyo ari kwikina byose, navuga yuko anga Emile ndetse na Kamadi bagiye kuba bamutungura cyane, ndetse bagiye no kuba bamushimuta. Ese nawe urabyishimiye yuko Emile ndetse na Kamarade bashimuta Are? Nabijya muri comment tubwiye niba koko wabyishimiye, kandi nimba koko uraza kuba wabyishimira kubona ngo bita Are ari gukubitwa, kuwo bita Are uraza kubona yuko ahangaha noneho igihe agiye kuba yakubitwa bikomeye cyane, agiye kuba yakwishyura ibyo yakoze byose, kugira ngo abonye ko yaje agafata Emile akamuniga cyane. Navuga rero ko ahangaha akebo kagiye wamagarara, ndetse ahangaha na Emile nawe agiye kuba yakwihora. Ese noneho beza kuba byagira gute? Twamaze no kubona yuko ahangaha bita mama Iribagiza akomeje kubwira Iribagiza ati: "Sinshobora kuba najya mu rukiko, sinshobora kuba najya kuburana na Rugemwa. Uyu mwana we akiri ahangaha ngo ni Bruno, nshaka ko Bruno amvira ahangaha akagenda." Ese noneho bizagenda gute? Kango bita mama Iribagiza akomeje kwanga umwana we cyane, ko akomeje kuvuga ati: "Uno mwana afite amaraso ya Rugemwa, amaraso amutemberana n'aya Rugemwa." Ese noneho bizagenda gute? Mama Iribagiza azabasha kuba yakwakira kuba yabana n'uno mwana ngo ni Bruno, azabasha kuba yaguma kubana nawe, cyane yuko kubera ubugome Rugemwa yamukoreye ndetse n'ukuntu Rugemwa yamuhemukiye, iyo abonye Bruno abona ari Rugemwa, abona neza ari Rugemwa, cyane yuko ari n'umwana wa Rugemwa. Ese noneho bizagenda gute? Ahangaha bita mama Iribagiza azabasha kuba yakwakira kuguma kubana n'uno mwana wa Rugemwa? Nawe jya muri comment tugire ijambo rimwe ubwira mama Iribagiza kugira ngo Imineke muragura? Bakunzi ba filimi nyarwanda, nyuma yo kubagezaho filimi nyinshi zitandukanye mwakunze muri benshi nka Tears of Love, My Story, ubu noneho tukuzaniye filimi nirurangiza yitwa Why Me, Kuki Njye. Ni filimi irimo abasitari batandukanye mwakunze mu mafilimi atandukanye, mwamenye ku mazina nka Fabiola, Intare y'Ingore, Shema cyangwa Gahima mu mafilimi atandukanye, Hanta, Megan n'abandi benshi. Ni filime igaruka ku buzima bw'umusore waba barasigiye imitungo, akaza kwisanga mu rukundo n'umumama w'umuzunguzayi w'abana babiri. Uru rukundo mama w'uyu musore ntabwo arushyigikiye, cyane ko uyu musore aba asanzwe afite umukunzi wundi w'umusinzi kandi umuca inyuma. Ese uru rukundo rurashoboka? Yikurikira urebe imbaraga z'urukundo, urebe se koko uru rukundo rurashoboka, ruzatsinda cyangwa? Ni kuri Hobe TV Show. Ibyo bigiye kuba byarangira, ndetse Rugemwe ibyo bigiye kuba byajya ku karubanda. Rugemwe byanze ko bimenyekana, Rugemwe byihishe imyaka myinshi. Ndagira ngo ko noneho ahangaha byose bigiye kuba byagaragara. Ese noneho Rugemwe bwaze kuba yakora iki? Rugemwe bwaze kuba yahungire ko Rugemwe akamubaho, Rugemwe ko ibyo bigiye kuba byamurangira? Noneho ahangaha ibintu bigiye kuba byajya ko polisi igiye kuba yabyivangamo. Ese nawe urabyishimiye yuko polisi yivanga mu bintu byo kwa Rugemwa? Nyaboneka nawe tubwire niba koko wishimiye yuko polisi yazanga kwa Rugemwa, ubundi ikajya igakora iperereza, dore ko navuga ko Rugemwa batari bamukoreye iperereza ngo bamenye koko nimba ari we wishe papa wa Iribagiza, ndetse ibintu byose byabaye nimba koko bifite uruhare, ntabwo ari bamukoreye iperereza. Gusa nagiye ko noneho ahangaha uwo bita musaza wa Iribagiza agiye kuba yakohereza abakora iperereza kwa Rugemwa, ubundi bagatangira gukora iperereza kuri Rugemwa, ndetse bakamenya buri kimwe cyose, bakamenya imva n'imvano, ibintu byose aho byatangiriye. Ese noneho Rugemwa ari bwaze kuba yakora iki? Rugemwa ari bwaze kuba yahungire ko tukamashe kubona ko ahangaha Rugemwa agira ubwoba, ndetse Rugemwa akimara kubona ko polisi igiye kuba yatangira kumukurikirana, agiye gushaka uko acika, gusa ntibikaze kuba byamukundira. Urumva ko noneho ahangaha hariho ibintu bigiye kuba byagera, urumva ko ahangaha hariho. Ruzingi. Urumva kangaha noneho ibintu bigiye kuba byenze cyane ko benshi mukomeje kubaza muvuga ati: "Ese Anita ndetse na Emile bazongera kuba bahura? Anita ndetse na Emile bazongera guhura?" Dore ko twamaze kubona ko bashaka kuba babatandukanya, kandi bamaze kuba babeshya Anita ati: "Emile yarapfuye, Emile ntabwo uzongera kuba wamubona." Mbere yuko dukomeza nkubwira ikigiye kuba cyakurikiraho kugira ngo Anita ndetse na Emile bagiye kuba bahura, nkubwire n'ikintu uwo bita Emile agiye kuba yakora, cyane yuko ari ikintu kigiye kuba cyatungura Nyantambara ndetse kigatera ubwoba Nyantambara ndetse na Fabien ndetse na Arere, dore ko aha navuga ko na Are nawe ibyo biraba birangiye. Rero mbere yuko dukomeza, ndagira ngo manze wumve aka karirimbo ngo bita Emile yaririmbiye Anita, amubwira ati: "Ndagukunda cyane." Twagiye nawe wumva aka karirimbo, nurangiza utubwire uko wakumvisha, nimba wumvisha ari indirimbo zisa, niba wumvisha ari indirimbo kuko iyi ndirimbo koko nimba ari nziza koko nkuko uyu Emile yaririmbaga afite agahinda gakomeye cyane, ndetse abumva yuko afite urukumbuzi rwinshi rufitiye Anita. Ndagira ngo nawe umanze uyumve, kuko ni indirimbo bita Emile yaje kuba yakwicarana munsi y'igiti afite agahinda gakomeye cyane, agatangira kuba yaririmbira Anita. Twagiye. Nshaka numbone, umbabarire mugenzi, ntabwo bizabarokokwa ntahorana iyi si iravuna, tuyirukankamo dushaka. Ngira ngo nawe wamajije kumva yuko ari indirimbo bita Emile yaririmbiye Anita, amubwira ati: "Nunshaka numbone." Umwumva ko yari akaririmbo, ndetse yari afite agahinda kenshi, yumva yuko afite urukumbuzi rwinshi. Ese noneho bizagenda gute? Anita ndetse na Emile bazongera kuba bahura? Niba wumva yuko Anita ndetse na Emile bazongera kuba bahura ndetse bakongera bagakundana bigacika, jya muri comment wandikemo "amen, amen", utwereke yuko wizeye Imana kandi wizeye yuko Imana izahuza Emile ndetse na Anita bakongera guhura, dore ko navuga yuko icyo Imana yateranyije nta n'umwe wabasha kugitandukanya, keretse urupfu rwonyine. Nabwo urupfu hari igihe ruza ugasanga nabwo bararucitse. Ese noneho bizagenda gute? Kangahe ibintu bigiye kuba byajya noneho? Kangahe ibintu bigiye kuba byahindura? Noneho ko ino filime yacu igiye kuba yagira iryoshye cyane, ko navuga yuko ahangaha bita Emile agiye kuba yakora agashya, ndetse Emile agiye kuba byatungurana cyane. Emile agiye kuba yajya gucishisha Anita, ndetse agiye no kuba yakwihorera kuri Rugemwe ndetse na Fabiola. Ndiko navuga ko ubugome Fabiola yakoreye Emile, Emile yabubitse mu mutwe ndetse atigeze anabyibagirwa. Urumva ko rero ahangaha ngo bita Kamade ndetse na Emile bagiye kuba bajya kwihorera kwa Rugemwe, bagiye kuba bafata nyina Ntambara ndetse na Fabiola, ubundi babahe isomo rikomeye cyane, ubundi banacikisha Anita. Anita agiye kuba yakwibana na Emile ahantu kure cyane. Se nawe urumva bishyigikiye yuko Emile ndetse na Anita bacika bakajya kwibanira ahantu kure cyane, bakiberaho banezerewe ndetse bameze neza? Nimba kuko ari icyo wifuza, jya muri comment tubwire koko nimba nawe ubyifuza cyangwa utabishyigikiye, kuko ahangaha navuga ko uwo bita Emile agiye kuba yakora agashya cyane, kandi uwo bita Emile agiye kuba yatunguranya Ntambara ndetse na Fabiola. Numva ko noneho ahangaha ibintu bigiye kuba byo, numva ko noneho ahangaha ino filime yacu igiye kuba yagera hiryoshye cyane. Noneho ibintu bigiye kuba byahindura isura. Se noneho biraza kuba byagera gutanga uwo bita nyina Ntambara bigaze kuba yabikoreye kino? Noneho ahangaha uwo bita Fabiola ari bwaze kuba yabigenza gute? Ko navuga ko ahangaha uwo bita Ari batari bwaze kuba bamukira cyane, yuko ahangaha Are nta bintu by'imikino. Are yabwiye nyina Ntambara ndetse na Rugemwe ati: "Nanita nataramuka atabaye uwanjye, mwese nzabivugana, mwese nzabica." Ngira ngo abonye ko ahangaha ibintu byose bihindura isura, ndetse ubita Fabien ndetse na Rugemwa bagize ubwoba bukomeye cyane. Ngira ngo wabonye ko ahangaha bati bagatitira bakene no kwinyara. Rero navuga ko ahangaha ubita Are agiye guhita abura Anita, ubundi Are mugahita mubona yuko nta bintu by'imikino, kandi agiye kuba yatera Fabien ubumuga bukomeye cyane. Fabien agiye kuba yatangira kuba yagendera mu kagare. Ese noneho bizagenda gute? Kangaha navuga ko ibya nyina Ntambara ndetse na Fabien byose bigiye kuba byajya hanze, noneho ko ahangaha bigiye kuba byabacanga, noneho ko bagiye kuba bakwira ku misozi, ko bagiye kuba basaba uwo bimye cyane, yuko navuga ko bagiye kuba basaba uwo bimye. Navuga ko bagiye kuba bajya gusaba imbabazi Iribagiza. Ese wowe ubaye uri Iribagiza, wowe ubaye Iribagiza, wakwemera kuba waha imbabazi Rugemwe ndetse na Nyantambara? Wabaha imbabazi ukabababarira? Nawe ujya muri comment tubwire nimba koko wababarira Rugemwe ndetse na Nyantambara, bitewe n'ibintu wagiye ubona bagiye bakorera Iribagiza, twirengagije yuko bishe papa we ndetse bafashe na mama we bakamugira, Rugemwe yafashe mama we akamugira kuriya. Tubyirengagije byose, uko wabonye bamufataga ndetse n'ibyo wabonye nyina Ntambara yakoreraga uyu Iribagiza, urumva Iribagiza akwiye kuba yagira gutya agaha imbabazi nyina Ntambara? Rero nawe tujya muri comment tubwire koko ubaye uri Iribagiza wakora iki. Urumva ko noneho ahangaha ibintu bigiye kuba byaryo, ibintu bigiye kuba byahindura isura, noneho kangaha ibintu bigiye kuba byagera ku musozo, dore ko aribyo benshi mwifuza, kandi aribyo benshi mukomeje kwerekana yuko mufitiye amatsiko, kandi mwifuza kuba mwabona Rugemwa ibyo birangira, mwifuza kuba mwabona Rugemwa ibyo byose yahishe, ibyo yanze ko bimenyekana byose bimenyekana. Gusa ndavuga ko noneho ahangaha ibintu bigiye kuba byajya, noneho kangaha ibintu bigiye kuba byaba bombo karati. Nadi, ibintu bigiye kuba bijya ryoha cyane. Rero nyaboneka nawe niba koko wishimye kandi ukaba uri kubona ko ino filime yacu ikomeje kuba yagira iryoshye cyane, ndagira ngo urayikinge ino video, twereke yuko nawe wishimye kandi wishimiye ino filime Inzira y'Umusaraba. Ndabizi yuko ino filime ibasigira inyigisho nyinshi, kandi ino filime igenda ibigisha ibintu byinshi bigiye bitandukanye, ndetse igenda ibigisha no kuba mwakwihangana, ndetse no kuba mwareka abana banyu bakifatira imyanzuro ikwiye mu buzima bwabo. Ese noneho bizagenda gute ko twamaze kubona ko aho ngaho bita Isimbi abayeho nabi, ko twamaze kubona ko aha ngaha Isimbi agiye kubaho mu buzima atigeze amenyera habe na gato? Ese Isimbi ubuzima azabasha kuba yabamo? Isimbi ubuzima agiye kuba yabamo bwo kujya guhingira abaturage, ndetse no kuba yatangira kumesa imyenda kugira ngo abone igitunga umwana we. Mboneraho no gushimira ababyeyi. Ababyeyi muri abantu b'agaciro, ababyeyi muri abantu b'agaciro kuri twebwe, kandi tuba tubibona ukuntu mugwanira intsinzi yacu, turabashimiye cyane. Mwamashije kubona ko ahangaho bita Isimbi akomeje kuba yavuga ati: "Nzakora icyo nshoboye cyose, icyo nzashobora cyose nzagikora, ndetse n'ibidashoboka nzagerageza mbikora, ariko umwana wanjye nzabone abayeho neza, nzabone umwana wanjye akura, kuko sinifuza yuko umwana wanjye yamva iruhande ngo ajye kure yanjye." Ese noneho bizagenda gute? Uru rugamba Isimbi atangiye azabasha kuba yarurwana ubundi arutsinde? Urumva ko noneho ahangaha hari ibintu bigiye kuba byariyo, numva ko ahangaha hariho biruzingiye. Ese noneho biraza kuba byagenda bite? Kangaha ibintu bigiye kuba byajya, noneho kangaha ibintu bigiye kuba byahindura isura? Mwamaze no kubona ko ahangaho bita Iribagiza kwakira yuko umuryango wo kwa Cyusa, kwakira yuko mama Cyusa ndetse na papa Cyusa bagiye kuba bagenda, ngira ngo ubonye ko byamugoye cyane. Ngira ngo umaze kubona ko ahangaha na Rukima nawe yahise aza kwa Cyusa, akabwira papa Cyusa ati: "Niba mugiye kuba mwagenda, numvishe ko mugiye kuba mwasubira muri Amerika, ndagira ngo munsubize inzu yanjye, nshaka ukundi kuntu mbigenza, nshaka abandi bantu nyishyiramo." Ngira ngo wese ubona ko ahangaha wita Iribagiza yaje yarakaye, Iribagiza yaje afite umujinya, abwira Rugema ati: "Ibyo mwavuze byose nabyumvishe." Ngira ngo usumva ko ahangaha Rugema yatangiye kwijijisha, akavuga ati: "Ndabona warakuze, wavuye mu mukobwa ushimishije." Gusa ahangaha Iribagiza yamubwiye ati: "Wari uzi ko ntazakura?" Sigira mujya muri comment nkomere amashyi, mbwira uvuga ati "Amen", kuko mwabonye ko ahangaha bita Iribagiza yahise asubiza Rugema igisubizo cyiza cyane, akavuga ati: "Wari uzi ko nzaguma ndi umwana mu mutwe?" Ngira ngo wese ubona ko ahangaha Rugema byamucanze, Rugema agakanaguzwa ko uwo bita Fabiola ndetse na Rugemwa, uwo bita Fabiola ndetse na Nyantambara bakomeje kugenda bagira ubwoba bukomeye cyane, ndetse bakomeje kugenda bibaza yuko ibyo bigiye kuba byarangira cyane, yuko bari gutinya Are, bafite ubwoba yuko Are ashobora kuba yabica, bafite ubwoba yuko Anita naramuka adakunze Are bose ari bwaze kuba yabahitana. Ese noneho baraza kuba babigenza gute? Baraza kuba bakora iki? Ndagira ngo rero nawe uramuka ujye muri comment, ubundi utubwire, kugira ngo ibintu bishobora kuba byaryoha kandi ibintu bishobora kuba byasobanukirwa kuri ino filime Inzira y'Umusaraba. Mwabonye ko ahangaho bita Isimbi nawe yamajije kuba yabona icumbi, Isimbi yamajije kuba yabona haba. Rero nawe rero nyaboneka rero ujya muri comment utubwire: ese uri kumva ari ihe jambo wabwira uno mukecuru wabashije kuba yacumbigira Isimbi? Urumva ari ihe jambo wamubwira? Jya muri comment, ubundi ubashe kuba wagira ijambo umubwira kugira ngo ibintu bikomeze kuba byarushaho. Niba umushimira cyangwa umusabira umugisha ku Mana, nyaboneka nyarukira muri comment, ubundi umusabira umugisha ku Mana, umubwire yuko akoze cyane, kuko mwari mwabonye ko ahangaho bita Isimbi yari akomerewe, kandi Isimbi yari amerewe nabi cyane. Mwari mwabonye ko ahangaho bita Isimbi yari afite inzara ikomeye cyane. Isimbi yavukiye mu buzima bwiza, Isimbi wavutse iwo byaremeye, ngira ngo abonye ko ahangaha yari atangiye kugenda asabiriza icyo kurya, ndetse asabira ashaka n'icumbi. Gusa rero wabonye ko ahangaha byari byanze, gusa Imana yaje kuba yakora ibitangaza, ubundi Isimbi abasha kuba yabona aho kuba. Ese noneho Isimbi, urugwango afitiye ababyeyi be, urugwango afitiye mama we ndetse na papa we, ngira ngo umvishe ko yaganirije uno mukecuru tute twamenya izina rye, ari niza kuba namenya izina ry'uno mukecuru ndaza kuba nababwira. Njya mwabonye ko uno mukecuru yabwiye Isimbi ati: "Byagenze gute? Ababyeyi bawe ni gute bakora ibyo bintu?" Ngira ngo bisumva ko ahangaho bita Isimbi yatangiye kuba yaganiriza uno mukecuru, akamubwira ibyabaye byose, akamubwira uko mama we ndetse na papa we bashatse kuba bagurisha umwana, ndetse bashatse no kuba batanga umwana we kubera amafaranga. Ngira ngo umvishe ko ahangaho bita Isimbi ndetse afite urwango rukomeye cyane, ndetse Isimbi afite agahinda gakomeye cyane, avuga ati: "Ibyo mu rugo bankoreye byose bagomba kuba babyishyura." Ese noneho bizagenda gute? Isimbi azababarira Cyusa? Isimbi azabasha kuba yagirira impuhwe Cyusa? Nyamwabonye ko ahangaho bita Isimbi yabashije kuba yagira gutya, yabashije kuba yakohereza akandiko kwa Cyusa, akabwira Cyusa yuko ibyo yakoze byose, ubugome bwose ari gukora, kuba yicaye ari kurya ndetse ameze neza, ariko umwana we abayeho nabi, byose azabyishyura. Ese noneho bizagenda gute? Kangaha muri kubona yuko ibintu bikomeje kuba byaryoha kandi ibintu bikomeje kuba byahindutse. Nababwira ati: "Rero ndabakunda cyane kandi bahoza ku mutima." Nyamuneka ni nanganshurije rero nyine, nyamuneka niba turakanda subscribe, gerageza ukande subscribe kugira ngo tujye tubana kandi tubashe kuba twasobanukirwa neza ino filime Inzira y'Umusaraba. Nababwiye yuko mu minsi mikeya cyane ndetse ngiye kuba nabatungura cyane. Nyine mwabonye ko uyu munsi nabahaye agashya gakomeye cyane, ndetse ngira ngo benshi mwagiye munshimira. Niba nawe utarebye iyo video, nyamuneka wacitswe bikomeye cyane. Babwire yuko noneho ejo bundi bafite agashya kandi ngiye kuba nabatungura cyane, ngiye kuba nagira aho Inzira y'Umusaraba ikinirwa, mbereke behind the scenes y'ino filime, mbereke uburyo biba byifashe, ndetse tugire n'abakinnyi bake tuganiza bakina ino filime, tubaze na Fabiola. Ese urumva uhuye na Fabiola ikibazo wamubaza? Uhuye na Nyantambara, urumva ari ikibazo wamubaza? Rero nawe nyamurikira muri comment tubwire ikibazo kugira ngo tubashe kuba twazabaganiza, tubabaze ibyo bibazo mwifuza. kuba mwabaza, uzumva ukuntu bagusubiza. Nimba nawe wifuza kugira ngo ugire umukinnyi ubaza muri ino filime zirimo umusaraba, wifuza wumve ikibazo ushaka kuba wamubaza, ndagira ngo ujye muri comment tubwire ikibazo ushaka kuba wamubaza kugira ngo tuzabashe kuba twamukubariza, kuko mu minsi mike mbafitiye agashya kandi igiye kuba nabatungura cyane, igiye kuba nabageza kuri set aho inzira y'umusaraba ikingwa, ndetse ukuntu ibintu byose biba byifashe ngiye kuba nabagezeho, wenda namwe mubashe kuba mwakwera ijisho, ndetse mbereke n'uburyo iyo bashaje gukina ino filime uburyo baba bameze, uburyo baganiramo, ndetse na stories zabo bakunda guteranira, kugira ngo byose uzabashe kuba wabyumva. Rero nyaboneka, kugira ngo utazacikwa, gerageza ube mu wa mbere, ndetse gerageza ukande subscribe. Numara gukanda subscribe, ugerageze ufungure inzogera kugira ngo uzajye ubona ibintu byose full, kandi uzajye ubasha kubona ibintu byose tukibishyiraho, kugira ngo utazajya ucikwa, kandi ujye uba mu ba mbere. Ukande like kugira ngo ino video ikomeze kuba yagenda igera ku bantu benshi, kandi benshi bafite amatsiko, benshi bakomeze kubibaza ari bwaze kuba yasubizwa cyane, ko twamaze no kubona yuko ahangaha bita Anita nawe akomeje kugenda asengera Emile, avuga ati: "Mana, jya uzamfashe, uzandindire Emile, kandi uzamfashe nzongere mpure na Emile." Ese noneho bigiye kuba byagenda bite kanga turi kubona ko bo bita Rugemo ndetse na Fabiola basheze, bashaka kugira ngo batandukanye Emile ndetse na Anita? Kandi mwabonye yuko ahangaha bita Anita yafatiwe ibihano bikomeye cyane. Ngira ngo ubonye ko ahangaha ibintu bitoroshye, ngira ngo ubonye ko ahangaha uwo bita Anita ibintu bitoroshye, ngira ngo ubonye ko bamashije kuba bamukingirana. Ese noneho bizagenda gutanga uwo bita Anita azongera kuba yahura na Emile? Ndabizi ko nawe aricyo kintu usigaye uri kubaza, kandi ndabizi ko nawe usigaye wibaza uvuga ati: "Ese noneho bizagenda gute? Ese noneho Emile ari bwaze kuba yakora iki? Emile ari bwaze kuba yafata uhe mwanzuro?" Gusa nagira ngo ko noneho ahangaha ibintu bigiye kugenda, nagira ngo nkubwire ko noneho ahangaha uwo bita Emile agiye kuba yaza gutabara Anita. Ese iyi mipango ya Emile agiye kuba yapanga yo kuba yajya gushaka uburyo acikisha Anita, ubundi bakajya kwibanira ahantu kure cyane, bizakunda? Ndagira ngo nawe ujye muri comment nyaboneka utubwire nimba koko uri kumva ibi bintu bizakunda, nimba uri kumva yuko Emile kuba yakikisha Anita ari ibintu bizima, cyangwa akwiye kuba yamwihorana, kuko ndabizi yuko ari benshi mwifuza kugira ngo mubone Anita ndetse na Emile bongeye kuba bahura. Ese noneho bizagenda gute kanga muri kubona ko ibintu bitoroshye, kandi muri kubona yuko ahangaha uwo bita Rugemwa yashize, ko muri kubona ko ahangaha Rugemwa nta bintu by'imikino, kandi Rugemwa ari kuvuga ati: "Ko byagenda kose ugomba kuba wabana na Are, nutabana na Are ndaza kuba nakwica." Ngira ngo mubonye ko ahangaha Rugemwe yaje kuba yasanga Anita ari kuvugisha kamarade, amubwira ati: Uze kumbwira Emile yuko umukunda, kandi umbwirire Emile yuko ibyo navuze byose nabeshyaga, ibyo navuze byose nagiraga ngo ntabare ubuzima bwanjye. Ubwire Emile yuko mukunda cyane, kandi muhoza ku mutima iteka, mba ndi kumutekereza, kandi nzi yuko rimwe tuzahura." Ese noneho bizagenda bwite kanga tubonye yuko ahangaha bita Rugemwa nawe azanye umujinya udasanzwe? Bita Rugemwa bwe Anita ati: "Nutaramuka ubanye na Arenge nawe, ntago ndisiko, ntago uri umwana wanjye, njye nawe ibyanjye nawe tuzabirangizanya." Ese noneho Rugemwa kazanye icyuma agatera Anita ubwoba, akamubwira ati: "Nuramuka utaretse Emile nzakwica." Ese noneho bigiye kugenda gute ahangaha Anita agiye kuba yakurikira Anita, ko tubonye ko ahangaha Anita agize ubwoba bukomeye cyane, ndetse Anita avuze yuko atazongera gutekereza Emile, ndetse agiye no kuba yakunda cyane Are? Ese noneho bizagenda bitangana noneho ko ahangaha ibintu bigiye kuba byajya noneho kangaha umuregeye kwaka, noneho kangaha ino filime yacu igiye kuba yagira aho iryoshye cyane, ndetse igiye no kuba yagana ku musozo? Ese noneho biraza kuba byagenda gute kangaha twabonye yuko Iribagiza asigaranye agahinda gakomeye cyane? Iribagiza kumva yuko mama Cyuse ndetse na papa Cyuse bagiye kuba bagenda, ngira ngo ubonye ko ahangaha bimusigiye agahinda gakomeye cyane, ngira ngo ubonye ko ahangaha kubyakira bimugoye cyane. Ese noneho bizagenda gute kangaha muri kubona yuko ino filime yacu igiye kuba yagana ku musozo, kandi iri gukomeza igera aho iryoshye kurushaho, noneho kangaha ibintu bigiye kuba byaryo, noneho kanga ibyo mwari mumaze igihe kirekire mutegereje, ibyo mwari mumaze igihe kirekire mwifuza, mugiye gutangira kubona muri ino filime Inzira y'Umusaraba? Rero nyamuneka, nimba nawe koko ukora Inzira y'Umusaraba koko by'ukuri, nimba nawe koko ukurikirana Inzira y'Umusaraba koko by'ukuri, kandi ukaba wifuza kugira ngo ujye umenya buri kimwe cyose, no mu gihe itasohotse ujye umenya impamvu iyo ino filime itasohotse, ndagira ngo ubashe kuba wakanda subscribe, nurangiza ugerageze ufungure n'inzogera kugira ngo utazagicikwa, kandi uzajye uhora uri update ku bintu byose bibera muri ino filime Inzira y'Umusaraba. Nababwiye yuko ngiye kuba nabatembereza, ngiye kuba nabageza ahantu ino filime Inzira y'Umusaraba ibera, ndetse mbereka n'ukuntu ino filime ikinwa. Gusa nagiye amabwiye ko noneho ahangaha ko ngiye kuba nabaha show idasanzwe kuri ino channel yacu. Rero nyamuneka, nimba utari waba umwe mu banyamuryango bacu, ndagira ngo ugerageze ukande subscribe kugira ngo ubashe kuba watwiyunga, ubashe kuba waba umwe mu banyamuryango bacu, ndetse ubashe no kuba waba umukunzi wacu, kugira ngo ibintu bikomeze kuba byaryoha, kandi ibintu bikomeze kuba byarushaho kuryoha. Mwabonye ko ahangaha ngo bita Isimbi yagiye kuba yasaba icumbi, ndetse wabonaga yuko ari ibintu biteye agahinda, wabonaga yuko ari ibintu bibabaje cyane kubona umwana wari ubayeho nta kintu na kimwe abuze, wari ubayeho mu buzima bwiza, wari ubayeho mu buzima bwakwifuzwa na buri umwe wese. Ngira ngo ubonye ko ahangaha atangiye kugenda asabiriza icyo kurya, ndetse atangiye no kugenda asaba icumbi. Ese noneho biraza kuba byagenda gute, ko tubonye ko hano ngaha uno mukecuru umuhaye icumbi amubwiye yuko abana n'umugabo ugira amahane? Ese noneho biraza kuba byagenda gute ahangaha, ko tubonye ko bamwakire, ndetse n'umukecuru amubwiye ati: "Garuka mwana wanjye nkubwire"? Mbabwire, ese noneho bigiye kugenda gute? Ese ahangaha twavuga yuko Isimbi agiye kuba yabona icumbi? Twavuga ko ahangaha uwo bita Isimbi agiye kuba yabona icumbi. Ese nawe uri kumva yuko ahangaha ahantu Isimbi agiye kuba yaba, uri kumva akwiye kuba yahaba? Dore ko muri kubona ko ibintu biryoshye, kandi muri kubona ko ahangaha uwo bita Isimbi yamaramaje, ndetse yiyemeje no kuba yakora uko ashoboye kose, ariko akarinda umwana we, akaguma kugumana n'umwana, ndetse akaguma kunambana n'umwana we icyaba cyose, ndetse akiyemeza kuba yarinda umwana we. Ese noneho bizagenda gute, ko tubonye ko ahangaha ibintu bikomeje kuba byagorana, ko tubonye ko ahangaha ibintu bikomeje kuba byahindura isura? Dore ko twamaze no kubona ko ahangaha Nyirantambara nawe akomeje kugenda avuga ati: "Umwana wanjye Isimbi, kubera iki twamwirukagira?" Ngo ubonye ko ahangaha bita Nyirantambara atangiye kwicuza, atangiye kugenda yinginga Rugema, amubwira ati: "Wagaruye Isimbi koko? Isimbi kabayeho nabi, Isimbi utarigeze umenyera kuba muri buriya buzima, ubu koko Isimbi ameze ute? Isimbi byagenze gute?" Ngira ngo ubonye ko ahangaha ari ikintu cyatumye Nyirantambara ahangayika cyane. Ese noneho bigiye kugenda gute, ko twabonye ko ahangaha na mushiki wa Rugemwa nawe yaje kuba yatuka Rugemwa ndetse na Nyirantambara, akababwira nawe, akababwira yuko ibintu bari gukora atari byo, ibintu bari gukora, gufata umwana bakamwirukana, gufata umwana nk'uriya bakamwirukana, ibintu bakoze ari ubunyamaswa bubi cyane? Ese noneho bizagenda bite? Sebo noneho ahangaha ko twabamaje no kubona yuko Cyusa akomeje urugendo rwo kuba yahiga Isimbi, ese Cyusa azabasha kuba yabona Isimbi? Cyusa azabona ahantu Isimbi yagiye? Ese namubona bizagenda gute? Ese Isimbi we azababarira Cyusa? Isimbi azigera ababarira umuryango wo kwa Cyusa? Dore ko navuga yuko ibi byose byabaye, dore ko navuga yuko kuba Isimbi ari kugenda, kuba Isimbi baramwirukanye, ndetse kuba Rugemwa ndetse na Nyantambara bafashe umwanzuro wo kwirukana Isimbi, ngira ngo mwabonye ko ari byose ari uri umuryango wo kwa Cyusa byose babite. Ngira ngo mwabonye ko ahangaha umuryango wo kwa Cyusa ugitangira kubwira Rugemwa ati: "Nimuduha Isimbi tuzabaha amafaranga menshi, ndetse tuzabaha amafaranga tubasigira amafaranga yo kugira ngo yuko mwareze umwuzukuru wacu," kugira ngo wahise ubona ko ahangaha Nyirantambara ndetse na Rugemwa, kubera ko mwabonye yuko Nyirantambara ndetse na Rugemwa bakunda amafaranga kurusha n'ikindi kintu cyose, ku buryo bashobora no kuba bakwica umwana wabo ariko bakabona amafaranga. Urumva ko rero ahangaha ari ibintu bitoroshye cyane, kandi urumva ko ahangaha Isimbi atazigera ababarira umuryango wo kwa Cyusa, ko ibi byose biri kuba ni ukubera umuryango wo kwa Cyusa, ndetse byose ni umuryango wo kwa Cyusa byose wabikoze, kuko iyo badatangira kubwira kwa Rugemwa ati: "Tubahe amafaranga muduhe uriya mwana," ntabwo ibi byose byari byakabaye byarabaye. Ese noneho bizagenda bite kangaha mugiye kuba mwabona ko ibintu bigiye kuba byaba bombo karatinade, ibintu bigiye kuba byaryoha? Rero bakunze ba filime nyarwanda, iyo muri kubona ko noneho ibintu bigiye kuba byaryoha, kandi mugiye kuba mwabona yuko ahangaha bita Emile nawe agiye kuba yakora umupangu utangaje cyane, ndetse agiye no kuba yatungurana cyane, agiye kuba yatungura Rugemwa. Dore ko navuye ko ahangaha Rugemwa nawe agiye kuba yakwikangama, agiye kubona ibyo ahangaha bita Emile agiye kuba yakora. Dore ko navuye ko Emile agiye kuza kuba yatabara Anita. Ese umupangu wa Emile uzacamo? Umupangu wa Emile wo kuba yaza gutabara Anita bizamukundira? Urumva ko ahangaha hari ibintu bigiye kuba byaryoha, noneho ko ahangaha ibintu ariho bigiye kuba byahindurira sura. Noneho urumva ko ino filime yacu igiye kuba yagana ku musozi, ndetse nyine no kuba yagana iryoshye cyane. Mbabwira ati rero njyewe ni nanga nshoreje, mbabwira ati ndabakunda cyane kandi mboza ku mutima. Icyo mbasabye ni uko mwakanda subscribe, ubundi ibindi bigakomeza kugenda neza, kandi tugakomeza kugenda dusobanukirwa byinshi kuri ino filime Inzira y'Umusaraba, dore ko nakubwira yuko nguhishiye ibintu byinshi, ndetse ngufitiye agashya gakomeye cyane muri ino filime Inzira y'Umusaraba, ndetse nababwira yuko mbafitiye akantu gateye amatsiko. Rero nyabuneka, niba ushaka kugira ngo utazacikwa na buri kimwe cyose, ndagira ngo ugerageze ucyonde kuri subscribe kugira ngo ibintu birusheho kuba byagenda neza cyane, kandi binagukundira ufungure inzogera kugira ngo buri gikorwa cyose kizajya kibiranga, ndetse na buri kintu cyose kizajya kibiranga uzajya ubasha kuba ukibona mu ba mbere, ndetse ujye ubona notification buri gihe twauploadinze video ivuga ku Nzira y'Umusaraba cyangwa twasuye aho Inzira y'Umusaraba ikinirwa. Nababwira yuko ahangaha noneho ibintu bigiye kuba byajya. Babwira ati rero ndabakunda cyane kandi boza ku mutima. Nyaboneka mugume gukurikirana Inzira y'Umusaraba kandi mugume kuyireba, kuko iyi ni filime iryoshye cyane, kandi ni filime irimo inyigisho zikomeye cyane. Ngira ngo namwe mugenda mubona yuko ino filime ifite inyigisho zikomeye cyane, ndetse ari inyigisho ushobora kuba wayireba ukagira ibintu byinshi wunguka, ndetse ukagira n'ibintu byinshi umenya, kuko muri kubona ko ari filime iteguranye ubuhanga bukomeye cyane ndetse n'ubwenge. Rero nyaboneka nawe ndagira ngo rero mbere yuko nsoza, ndagira ngo nawe ujye muri comment ugire ikintu tubwira iyi no filime yakwigishije, ndetse utubwire ikintu ino filime yakwigishije, kugira ngo ibintu birusheho kuba byaryoha, kandi dukomeze kugenda dusobanukirwa byinshi, ndetse dukomeze no kugenda tuyireba dufite ikintu turi kuyikuramo, tuyireba dufite vision y'aho dushaka kugera. Ese noneho bizagenda bite? Rugemwa azakanigwa urumukwiye? Nawe mu gace gakurikiraho ndabizi ko nawe ariyo matsiko menshi, ndetse ari nicyo kintu uri kwibaza. Gusa nagira kubwiye ko noneho ahangaha ariho iruzingiye, ndetse hariho n'iyo ibintu bigiye kuba byaryo. Ndagira ngo mbwire ko noneho mu gace gakurikiraho kagiye kuza ari umuriro, ndetse kagiye no kuza ari umwotso. Ndabakunda cyane, ndabakunda cyane kandi baza ku mutima. Ciao ciao, mujye munyihanganira amagambo menshi, gusa nta kundi, nimba abantu bazira umunwa njyewe nzapfa mu ba mbere. Ciao ciao.